Robin. It's all okay, it's all okay. Twagiye, twagiye, twagiye. Ndashaka tuganira. Natangiye ngira ni ahari ushaka kuri mu bantu bishimye. Ya ndishimye, ndishimye ndi mu bihe byiza, ekipe yangi iri mu bihe byiza. Match nagirarangira, nago njye nkunda kuvuga ibintu byinshi match itararangira. Biracyashoboka byose. Tufite igitego kimwe kubusa, we are ahead, turi gukina neza. Ariko mu bijyanye no kuba ndo umuntu wishimye mu buzima meze neza. Ubuyobozi bwanje, akazi kanje, umuryango wanje, ibintu byose bimeze neza. Yewe ni match turimo tuganiraho. It's 1-0 in the half time. Nta kindi kirenze icyo nakwifuza kubera ko urebye nka match nk'eshanu ziheruka mu gice cya mbere ntabwo twabonaga igitego. So n'ibyaburaga biragenda bikosoka kandi biragenda biba byiza kurushaho. Reka tujye muri match nyirizina. Ikipe ya Gorilla ni ikipe yaremye uburyo bwinshi pe. Ubwo wambaye umwambaro w'ubusesenguzi. Rayon Sports meme chose, namwe mwahushije uburyo bwinshi cyane. Ariko by'umwihariko habonetse igitego cya Fonganye. Nakwita ko ari exploit individuel, shot riremereye inyuma ya boxi, kuguru kw'imoso asoma uburyo umuzamu yasohotse ari imbere, umupira awurenza umuzamu, uragenda wisekura mushundura hejuru. Nk'umuntu ukurikirana ikipe ya Rayon Sports munsi ku munsi, haba hari specific sessions umutoza Robertinho yibanzeho zijyanye no kuba umukinnyi yakwishakamo igisubizo bijyanye n'uburyo ikipe iri gukora ama block akomeye cyane inyuma. Asansana ikintu navuga Rugaju ni uko ikipe ya Rayon Sports, mbere y'uko nyivugaho kuko ndi n'umuvugizi wayo, reka mbanze mvuge kuri Gorilla. Ikipe ya Gorilla umuntu yayibwira ati felicitation, kubera ko yes they are 1-0 down, ntabwo bagize igice cya mbere cyiza mu buryo bw'umusaruro, ariko bagize igice cya mbere cyiza mu buryo bwa performance. Barakina neza, ariko ejo nari nabikubwiye, ejo twabivuganyeho gakeya, ubwira nti tugiye gukina n'ikipe ya mbere mu Rwanda ihagarara neza kurusha izindi muri tactique, cyitwa amayeri y'umukino. Ikipe ya Gorilla ihagarara neza cyane. Ama opportunity bagiye bagira, amahirwe bagiye bagira imbere y'izamu ntibabyaza umusaruro, ahanini byagendaga bikorwa n'ubundi nicyo bita exploit individuel. Ari by'abanyarwanda bareba umupira bakagira ngo exploit individuel ni ugutsinda igitego gusa. Umugardiye arimo gusevinga, iyo nayo iba ari exploit individuel. Umudefenseri nka Youssou Diagne uburyo arimo agenda kontra amahirwe yose rutahizamu Bobo Kamara arimo abona, nabyo ni exploit individuel. Ni ukuvuga ngo niba uri bukina n'ikipe nziza mu buryo bwa tactique, amayeri y'umukino bahagaze neza, ikipe ifite umutoza mwiza, ikina neza, ihererekanya, bisaba ko umukinnyi ku giti cye ari gukora itandukaniro. Ntekereza ko Rayon Sports ikipe ifite abakinnyi bafite ubushobozi, kalite, impano, metier, ito byose ubiteranyije, cya kintu Imana iguha, apana ikintu biga, ikintu ikiri innate uvukana. Cya kindi icyo rero nicyo ntekereza ko Rayon Sports yarurimo irusha ikipe ya Gorilla aka kanya. Igitego cya rutahizamu umusenegale kimoso, shot rya kure, ubu yatsindishije, niryo yatsindishije imoso, yatsindishije umutwe, yatsindiye hanze ya box, yatsindiye muri box, yamaze kuduha ibitego by'ubwoko bwose umwataka ashobora gutsinda. So navuga ni turabarusha kalite nta kindi. Hanyuma murabarusha kalite, ariko ku rundi ruhande hari ibice by'umukino Gorilla yagiye ibona amashansi, navuga yuko yanashoboka kuba yabyara ibitego wenda bikarangira bidakunze nk'uko bivuga. Ndashaka ko tugaruka kuri defense ya Rayon Sports n'umuzamu, nishaka nanafatira aho na Richard ndetse na Roger. Fata iyo departement defensif, nyishyiramo byibura abakinnyi babiri b'abarecuperateur ba defenseri bane ndetse n'umuzamu. Reka iyo credit nyabakinnyi barindwi. Igiye kuba match ya munani, biramutse birangiye Rayon Sports itinjijwe igitego, match munani itinjizwa igitego muri match icyenda, birangiye ngo itinjijwe. Nk'umuntu ukurikiranira Rayon Sports hafi kandi ni kenshi agituru na ukabona sima defense yakinnye wenda Aimable akinanye na Kabange ejo, apana kuvuga ngo ni amahitamo y'umutoza gusa, oya, runaka yabonetse, uyu yabuze, uyu yavunitse, uyu yarwaye, birahindagurika cyane, umutoza agomba guhindura byanze bikunze. Ndashaka ko umuhuriza iyi Rayo na Rayo y'igihe cya mbere Robertinho n'ubundi akirimo. Ni ibintu n'ubundi bisanzwe biri kuri Robertinho kubanza kubaka defense idakunda kwinjizwa cyangwa kubaka urutare rw'inyuma, ibindi by'imbere bikabanza kuba
ariko byibura iby'inyuma yarabirangije cyangwa n'umwaka mwagizemo umugisha wo kugera wenda bakinnyi swate bakomeye si ko Robert Nyate yatoza ate kwa umutoza ni kwa ateye umutoza kubwira ati genda mu Brezilie nanaryoherwa gutoza ikipe ikina igenda ipasanya ifite buriya akunda abakinnyi ba bagira n'ama skills gucenga gukora udufente biriya by'aba Brezilie nyine wowe biramuryohera buriya niyo mpamvu akubwira ngo umukinnyi akunda kurusha abandi muri Rayon Sport nubwo atabivuga mu bantu atabitangaza akubwira ko ari Muhire Kevin kuko Muhire Kevin hari ibyo abantu bagiye bavuga ngo ntakora imibare ntatsinda ntagira nubwo ari igitego yawushije wenyine imbere y'izamu ariko hari ibintu aguha abandi bataguha guhindura umukino wari uri gukinirwa iburyo arakora agafente kamwe abantu bose baveho atera umupira muremure ibumoso bene utwo tuntu twose aguhereza so icyo ndi kuvuga ni uko we icyambere areba ni ukuryohereza abakunzi b'umupira w'amaguru baje kureba amaci ariko abakunzi b'umupira w'amaguru ntabwo baryoherwa batsinzwe igitego niyo wakora iki niyo wakora udufente ijana nubwo nukubwira ngo kugira ngo nsinde ibitego bitanu kuri bitatu natsinda bibiri ku busa niko we yemera rero wari uvuze uti mbigeranyije nuko yatozaga kera ni kimwe icyo yakoze cyakora ubu ngubu yahinduye system de jeu mbere yakinaga batatu batanu babiri uribuka igihe cyaba mutsinzi Ange Manzitieri Abdul Rwatubyaye cyangwa mutsinzi Ange Manzitieri Faustin Usengimana cyangwa Faustin Usengimana Abdul Rwatubyaye Gabi n'ubu Robertinho ikipe uko ihagaze gutya ifite imyanya ibiri yo kongeramo abakinnyi ariko Robertinho umutima w'abakomeza kubwira ati uwantu undi mu center back aba agikeneye kalite zugarira ariko ibyo akabihuza no gushaka ibitego ikintu cya mbere no kuvuga ngo sinankese nindagiza ndabona igitego byanze bikunze kuko bariya bari imbere you can't resist them hanyuma dusoza mbere yuko tujya muri second half uko biri kose hari hari abakinnyi ba Rayon Sport ushobora kuvuga uti bashobora kubona iminota bakagira icyo bahindura amarampasima ashobora kubona mwaza gukenera nka Rayon Sport n'ayahe urakoze cyane hari impamvu nk'ebyiri umuntu agendera hajya gukora impinduka iya mbere ni ugushaka insinzi mu gihe tugifite kimwe ku busa umuntu agomba gukora ramparasima zo gushaka ibitego ngo Adama Bagayogo niwe wo gutekerezaho wa mbere umuntu yareba akabona ba papule akareba ibishoboka Adama Bagayogo cyane cyane mu gihe ikipe ya Rayon Sport yababonye ibitego nka bibiri cyangwa bitatu ntuze gutungurwa akoze ramparasima ishobora kuba umwanya ku mwanya cyo bita post akazana niyo nzima Olivier Sef ni umukinnyi mukuru umukinnyi ufite experience wagize intangiriro mbi za shampiyona ariko bidakuraho skills bidakuraho ubushobozi afite baraganiriye amaze hafi ukwezi akora imyitozo atajya kuri fede match yarabyumvikanye n'umutoza ibiro nawe niba urimo ubireba ibiro bya Sef byaragabanutse ku buryo izo ramparasima ebyiri Adama na Sef bari mu bakinnyi babiri ntekereza bashobora kuza kujya mu gice cya kabiri hanyuma Gorilla igiye gukora impinduka ebyiri muri iki gice cya kabiri kigiye gutangira ndabona hari umusore nimero umunani umusore wabo witwa Evode Ntirushwa Evode Ntwari agiye kwinjira mu kibuga baninjijemo umusore Cedric Mavugo aba basore babiri basimbuye umusore Nishimwe Blaise usohotse mu kibuga ndetse ndaza no kureba na ramparasima yindi ya kamara niyo yindi ikozwe reka duhere aho ngaho nimero icyenda nawe avuyemo nuko biteye ubwo rero nuko Gorilla itangiye igice cya kabiri ari na komita nshimira ngabo cyane mubwira ni wakoze cyane rugangura nongera kumwakira muri studio za radio rwanda dutanga ikaze tubabwira tuti abari mu rwanda abari mu mahanga iyo ukurikiye ni radio rwanda radio yawe hafi yawe match iraryoshye Rayon Sport ashobora igice cya mbere ifite igitego kimwe ku busa ese urabona igitego cya kabiri ese Gorilla agombora ni kiyoro nanone kuva naza aha hantu